bavuye hakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro byakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo. Uyu ni umuryango TV. Reka nongere mbasubuze abakurikira umuryango TV. Gendi Joseph akuzwe umuremyi nk'uko bisazwe. Nanjye Karegeya Jean Baptiste. Omar. Yeah. Omar. Naam. Ari umugabo nabanye washyize muri comment ngo bazi bareba bya bigabo byahaza umureti. Ayo data we. Kandi tunywa amazi gusa. Babambeshyira kuri. Azi se shaho. Reka rero mbasuhuze mbahe ikaze mu kiganiro byakozwe n'intumwa. Ikiganiro tugiye gukora uyu munsi ni igikosora amwe mu makuru. Nyiracyo yavuze ko atariyo kuko ni uburenganzira bwe. Uwo twakozeho ni Honorable Makuza Bernard, ndetse n'undi twavuzemo Evode Uwizeyimana, Honorable Senateur. Ni episode ya 39. Harimo utuntu duto duto rero bagiye badusaba gukosoramo, ariko tuba dufite icyo tuvuze muri CV yabo. Natwe kubera ko dukora YouTube ikinyamwuga, turi abanyamakuru, ubwo ni uburenganzira bw'umuntu twakozeho ikiganiro, kuko gusaba ko ibyo twibeshyeho twamukosora, ibyo twacitsweho, ibyo yes nabandi bose twavuzeho duhora twisegura ko ntago bihora byuzuye ijana ku ijana. Uwumva hari ikitaragizemo yatubwira kandi tugakosora. Yes, kandi nanone n'ubwo butwari bwo kutubwira bitwongerera icyizere ko ibyo atakosoje byari byo. Ikitarusange muri iki kiganiro nta mutima mubi. Yes, reka rero tugaruke mu kanya tubabwira mu byo yanyuzemo, mu byo yatubwiye ko twakosoraho, ibyo yadusabye ko twakosora mu kiganiro twakoze ubushize mu rugendo rwe rwa politiki. Ikiganiro byakozwe n'intumwa, turi kuri episode ya 43. Akarege mu kiganiro twavugaga Honorable Makuza Bernard. Yego. Cyo twemerajwe nuko atoza ikinamba. Yes, umwana wo mu bisubizo. Yego. Umusirimu. Utarakinanye ibirenge nyirango. Oya. Ibirenge twese. Kigiwa ajya kuri primaire wambaye inkweto. Nuko abiri mwarimu akazi gukuza. Oya. Rwose baba ari abo kwa Mubirigi, baba ari abo kwa nde, babakire baba ari abo kwa mwarimu. Twese twagendaga n'ibirenge. Wazaga yambaye inkweto yarakubitwaga ko ari ugutera umutima mu babasigaye. Ariko nubwo atatubwiye yize primaire, none se ari ecole belge ntibazambaraga buriya. Primaire yize karame. Oya, si primaire, belge si primaire. Eh, no muri covid dukingiranye hari abize hari n'abagraduate. Yego, yego kabisa. Nageneze rishambwe ni ntabwo. Yavutse 61, twari twashidikanyije icyo gihe tuvuga 61 cyangwa 62. Yego. Hanyuma amashuri ya ku Karambi. Yego. Abanyeshuri barahazi abajya gikongoro barahazi. Hejuru y'umuhanda. Mwene Makuza Anastase. Makuza Anastase. Yes, wabaye ministre w'ubu w'intebe nawe ku bwa Kayibanda. Yego, yabaye na ministre w'uburezi w'amashuri. Ari wakomotseho ijambo avuga ngo aske Makuza di jonajute nacyo nongera. Bivuga ngo bose abandi ba ministre niwe bareberagaho. Barategerezaga kavuga ati ndumva nacyo. Ari igihe ujya mu nama zo mu Rwanda, ubu nabonye byaraje no muri debat ku mateleviziyo. Udatsindagira abashimangira, yunganira cyangwa agakomoza. Akomoza umunyamakuru ati nawe ati tugana ku musozo uvuga ngo kabura pano y'abantu 9 bose. Ibi ntari kimwe ari uburyohe, ariko ubwo ikiganiro kiba gipanze nabi. Watumiye yatumira abashimangirana aba gipanze nabi. Editorio iba ari gitore. Ntabwo intore ivuga. Ok, twikomereze kuri Bernard rwo icyo cyari yabindi bwa Skadi n'umuco mwiza. Oya, kumva ngo oya twakuze ngiriga primaire. Iryo jambo nari mbizi kuva nibura mu wa gatatu. Aske Makuza dijo na juterie. Ibaze kumva umuntu wicara ahantu abandi yamara kuvuga. Arati narenza wigize. Ibyo kana kavuze ntacyo ndenzaho. None tu ngiye kubona mbona umuhungu we ari uyu turi kuvuga nange namumenye abaye PM. Ariko ni Makuza wa wundi bavuga kera. Izina ni rimwe.
yize sero petit seminaire kabgayi kabgayi yeah ndetse yirangije ajya muri grand seminaire aho bategura bazaba abapadiri ndoko yarafite akayira yuko kwihima ngo yarazutse yego ajya muri preparatoire ajya muri preparatoire ariko arapandura mhm ajya kwiga kaminuza y'u Rwanda yego birangira atagiye imunyakibanda mbese ageze yize amategeko mhm yakundaga imikino cyane biri byatubwiye ko yabaye kapiteni wa vole muri Sereo ikabwaje imyaka hafi 5 5 yashinze mu muryango w'aba scout yego baye imyaka 5 ntibyakunda ubwo byaba yarabaye kapiteni kuva mu wa mbere bwo mu wa kabiri ntabwo byakunda kuri yaje abari ibikokwe ariko nabyo byashoboka bose ntibayukaga ise ariko ubwo icyo gihe yari ministre cyangwa ise ntabwo ise yari wo ku bwa Kayibanda ariko bari babizi ko se yabaye ministre baje no kumutora byo kugeza ibibazo ntabwo yagize ibibazo ku bwa Habyarimana inde Makuza Pere kumutora kuba kapiteni haba harimo gahunda nyinshi na padri ashobora kumutoresha babizi mu bapadri ntabwo ari byo kuvuga ngo ubuze washyiraho umwana babiri ku nzira cyangwa uwo mpamvu isuka hari umwana wanuza ariko ikigaragara ni uko ikiriho ashobora kuba yari anayizi urumva yenda byashingira no ku buhanga afite ikashingira no kuko vore n'undi n'umukino w'abasirimu gitunzi no ariko kuba kapiteni mu bigo abari mu mwanya ushobora gutuka hariho hose ahariho hose uhanga bwawe ubwitonzi bwawe ushobora guturuka ari hose ugakina futu ako ni watukura gutese ngo akine tenisi cyangwa vore tenisi cyangwa golf yera ntabwo ari byiza oya football yo ni nabisaba ko ni nko guhamiriza football ni nko guhamiriza ni imico nko gusimbukurikira mende nawe rero yabaye kapiteni iyo kipe no muri kaminuza yabaye kapiteni wayo imyaka 3 yego umuvore ugeze muri UNR aho yigaga amategeko yego aba president w'abanyeshuri aba representant wa za departement na faculty ndumva urumva ibyo byamuhaga no kuba member wa Senate academic yes yigirwaga mu bibazo by'amasomo ibibazo bya kaminuza n'amasomo yego ibyo bivuga ngo umuntu ubundi nubwo mvuga ngo namumenye abaye PM yari yarabyiteguye ariko nta mwaka yabaye batari responsable ikintu nabonye umuntu wese wayoboye aje UNR ubusinzwe ko basigaye ubanza bakita nurusu yego nurusu yego nurusu ariko ni nurusu nurusu urumva umuntu wese wayoboye aje UNR ntabwo birangirira abantu bose babaye mu buzima bwa Ciruba ibaci oya bivuga amazina ye Philibert Jean Philibert Philibert yabaye ministre Ciruba ko ntago warize nge twabanye yitwa Regemani Ciruba yiswe Ciruba nyuma harya zizi positive ngirango positive zidafite capacity ariko uwo nuwejo bundi naba hari uhereye inyuma Pasteur Bizimungu yarayoye nuza rukokomase we ntago yigeza uje gutuba tubavuge bose se urumva na muntu wabaye muri ageneri ugenda gutya Jacques Jacques Habimana yigeze kuba visi me wa ngororero ako yarengiye ntabwo bamaze irangoma yabo ntiyamaze iminsi myinshi yari ingoma ifite ibibazo yari ingoma ifite ibibazo ariko ngo yazize imiliyoni imwe da oya Jacques c'est vrai niko ibyitwa ibivugo ariko yahisabura yahisazime maze ataragumye mu Rwanda hari undi mugabo wayoboye ngororero muri za bibiri bishyira 2010 yari na super fare ngira ngo umugabo nawe bagiye kumufata ari rukangira ba Jacques yayoboraga n'uwitwa Gasengimana se nibwo kirindi zina ariko nyobozi yabo yose hari undi mugabo gutya abaye na super fare no muri la liga ngira ngo muri la liga shizwe capacity z'uture Nari bagiye kumfata ari irukani nuko babaye babiri muri gore eh na Jacques yiteguye ntago Jacques nawe yari yagiye hafi ndabizi yari umwe bari mu gapaki kamwe na Ciruba ufite rero n'uyu mugabo kuyobora Juve nabandi nabashatse kuyobora ntiboroshye ari ba Gustave twavuzeho hano ari ba Badege ari tombora
Tombora Gustave yabaye vice president je crois. Oui. Ubu ni duaye ngira ngo muri muri tebe ni tebe ya indi imwe kicukiro. Yeah. Urumva navuze ngo ninde duaye cyangwa cyangwa ni directeur. Ni directeur wa tebe mu igisenye ngira ngo. Namuno cheria n'abahire babaye ba vice president barakomeye muri muri vice. Wabaye woroheje ndu wabaye vice mayor. Doko umuntu waciyemo hariya na warakomeye na vice mayor abakomeye abavice mese ni bangaye mu gihugu oya ahubwo bangaye meya burayobora 1300 by'abaturage abake ni 300 kuzamura yego makuza avuga ko arangije kwiga ntabigeze akora ministre nkuko twabivuze aho yemera ni onatracom oya saho yeme eh naho aho yakoze aje no mushinja cha abuso doko eh onatracom yakoze ubugenzuzi yarashizwe inspection na control yes ubugenzuzi yashinzwe kureba mikoreshereze y'ikigo yego imanza kiburana yego nibindi byose bya cyafecta romano yarakomeye cyane cyane kanari kibamba birisho urakuba yari yagiye hirya gatoya y'umuyobozi mukuru pesur inspector hanyuma aza no kuba umujyanama wa gata ubwano aniho yarageze ifi yari igeze mu maso dari yabaye umujyanama wa ministri w'intebe yabaye ministri w'intebe iyo nzu yarayibayemo nyine ayizi icyo bisobanura ubwo wajyana muri ya yabashimwe eh ira bashirwa batwubakiye eh ko wanjyanayo eh aya iriya irimo iriya iriya isa protocole kwigereka irimo ibigo byinshi ariko ntago ari pe batubwi ngiyeyo eh najanyo ariyo na ministre ariko najanyo urumva we yayoboye inzu yabayemo ayobora ibintu yabayemo ku mujyanama wa agata muri kiragiye ntago byari byoroshye yego nyine cyari gihe urwanda rukeneye diplomasi na politiki iri hejuru cyane nubwo nta gihe igihugu kitayikeneye ariko cyaje uvuga ngo turi muri opposition agati ari muri MDR n'uyu mugabo ari muri MDR nkaburiya karagakosa abanyamakuru bashatse kumukoresha ngo ngo agira ibyo avuga Habyarimana amaze kugenda kandi mwamwibarije ko agiye murebo urumva byasabaga kugira umujyanama kuko iyo agira icyo avuga yari kubavanze gihe nateguye guverinoma nayirangije ariko nanone ikindi kibazo bari barimo bari bari mu ishyaka ishyaka ryabo ryaracitsemo ibice ricitsemo ibice yasigaranye na gatana twagira mungu nge nabandi nabandi bari benshi bari benshi nabitwaga ba Isaiah Mpayimana no abantu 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 bitandukanyije na power nabo bari benshi bari benshi abandi baba bakaramira baba murego nabibi cyane aha rero yari mu gice navuga kitari muri power kitari gushaka gushyigikira leta muri gukora genocide yari ku ruhande rwa cya gice cyasinyanya amasezerano na yifata amasezerano ya Arusha kuko amasezerano ya Arusha hariho na navuga ubushake bw'amashyaka mu kuzayashyira mu bikorwa nayo yari yasi yego no kuvuga ni nko kwemera ibyo agenerwa kwemerwa guverinoma y'inzi bacyuho kwemera kwizarangira nuko ibintu ku bintu bizakomeza ariko byibuke ko donc kuva kuri uruhande rwa Karamira rwa opposé n'urwa twagira mu kandi uko ko twagira mu ngurwo ruhande n'urwo yarasinyiye yamasezerano yigeze kubwira yasinyiwe mu Bubiligi PRPSD na MDR basinyana na FPR so bivuga ngo ubwo arasinye na dasi ya oya na ayo se kuyabona niba nayabonye hehera njye bavuga ko darira niba tari mu ngo nira moto bw'igihe niki sho kuba byarise ayo niba narayabonye narayaguhaya ariko niba narayabonye mu manza za Arusha niba narayabonye mu bya declare ntabwo nta uyazi ari yasinywe mu Bubiligi yabaga faranga na ndikubuga asinye nta kibazo aya abantu bumvikanye ayo yotaje ayo niyo menshi ngo niyajya agira njye niyajya ateza ibibazo cyane kuko abantu barahura ngo mwari mwatwemereye iki abandi mwari mwatwemereye iki kuko urebye nk'amashyaka harimo ministere amashyaka yari yahawe ya murarusha ubu byarahindutse bareba capacity ubu nka pere ntashye nta ministre ufuri ifite ifite umunyamabanga wa leta muri Minaroke
Oya ngiye ngira ngo bagenda bareba birahindagurika hari je bafite batanu ubundi batatu tuzabigarukaho turi buryo amashyaka yagiye asangira yaha niba nta yafite ikiko kinini cyangwa se oya ngiye ibyo mbona mbere yuko icyo kigana tugitegura hari je runaka ikiko kiba kinini akaba kinini je kiri gitiyo akaba naho akaba kayika akaba n'igiye ariko icyo ni ukubera ngira ngo ahugiye ngo nitoro kubunga wayo ngana yego ariko nta ngira ngo erega n'ubukwe n'ingubu byara nawe rero yabaye ministri w'intebe yagibaye umujyanama wa ministri w'intebe icyo gihe ndetse ni ya genocide ibaye amashyaka yifatanyije na MRN de kwishyira mu bikorwa igice cye kibi gice cyera yego ari nacyo gice na Evode honorable Evode Uwizeyimana bari bari kumwe yego mu gice kitargiye mu ruhare rwo gukora cyo cyatwagira mu ngo ngira ngo icyo gihe ngo bakisa amajogi niba izina ry'irigenura no ushize mu byo yakosoje avuga ati sinabaye muri JDR ngira ngo amajogi ashobora kuba yari groupe harimo n'abakuru ariko ntabwo yari JDR gusa ntabwo yari JDR gusa cyari icyo gice bavuga ko cyanze kwifatanya n'abari bafite umugambi wo kurimbura abatutsi yego nicyo rero makuza yabagamo akaba ntuza na honorable Evode Uwizeyimana akandi kazi ngira ngo genocide ibaye kuba mu iki gice byamushyize no mukaga byakuza nari mu barokokeye muri Mirikorine yego avuye hani Nyamirambo icyo gihe intwari bahanahana yego nawe yari mu bo bahanahanye ajya kuri stade muri side irimo ubuzima nabo iyo scenario njye nyimagine ngo Mirikorine bavuze ati buri wese naga naho ashaka abantu bajya stade basanga inkotanyi abandi ba aya kareke ntabwo ariyo mibare ehe ubundi mu ntambara mufata abandi bagafataho aya ngo barabwiye ngo nimukomeze nta wabaherekeje baravuze ngo wese afata uruhande ashaka araherekeje ariko kareke uzabaze mugabo nyine mugabo ubanza ariwe ugeze kubivuga ubuhamya oya ni ukuvuga barabafashe buriya mu guhanahana abantu Croix Rouge bigira mu ruhare aha na Minwari yari ihari na Minwari kabiri aha ko Croix Rouge ireba imfungwa z'intambara aho zigiye ziri okay hanyuma hakabamo gukora urutonde rw'abari kuri wa ruhande n'abari kuri wowe urajya he kuvuga rero mushobora gusunika gutya uramakarengera nanjye ngo he Joseph njye ubarwa ngo urisa gahita bawashaka ujumbura gute se tabashaka wimareho abantu n'umuntu umwe ushobora kugurana abandi cyenda bitewe n'uburemere reka tukadukomeze abantu babagurana mugabo nigeze kumva avuga ko bageze aba Sainte Famille umugabo twari kumwe ejo bundi nyenyeri yatubwiye ko bo bahise babajyana bavanga Sainte Famille bahise babajyana ikabuga ariko abangaba ngo bageze urabona hari ayirarompuwe yo kukabi y'imbere ya convention yakirarompuwe ndanjye ndahari nahite idahari hari ya yindi yagurutse abantu bagendaga kigongogongo gute ahubwo bakubazanyaga n'abasubiye ku rundi ruhande ntibarebanaga kugira ngo atamenya gukara akagiye hari akajya udahita wiruka waba ataraza atabaho guhuguzanya kugurana abantu ni fazi bari mbi cyane oya isoko ishobora kuba yarikaze cyangwa yari iryoshye kuyivuga ubungubu kuyivuga ushaka kuba ngo bazoherezayo Yosefu nawe haze karegeye abasanga Yosefu bashatse twabura nkavuga ati aho Yosefu ajya niho njya oya si gutyo ahubwo asanga bajyanye Yosefu dutoraguye Nyabugogo
utari Yosefu wowe atari original guhuguzanya rero bishobora kubaho iyo phase nayo wabuga ni amateka ni maremare wa mugani abantu bazi byinshi nawe rero nuko yaguranwe we ajya ku ruhande rwa ngira ngo yanavuzwe nawe muri filime ya Rusesa abanyina muri bamwe Rusesa muri hotel Rwanda hotel Rwanda okay ariko zihinduye imirisho bavuga ko bishyuriraga bona banyatanye ngira ngo n'abanyiramirimo n'abanyiramirimo nyatanye ryabayemo nawe ntago mbizi nabo nyiramirimo nyiramirimo njya kwigendera nyatanyiwe ngira ngo ntiyabayemo ntago yabayemo bavuga ko bishyuraga bishyuraga bafe uretse ko atari igihe nyine hoteli Rwanda na nyirayo nyiraya arimo araburana ariko no kwishyura birabihe hari nubwo waburaga uwo wishyura kugira n'uwakira ayo mafaranga nibura ya buri ya urumva icyo mwuka abwira amatorero yego yego rwose hari menemene urahegeze kubaho icyuzi cyari cyiza cyane ni beseda betesida betesida nyibuka ariko yumvaga umwacugaga ko amazi yihinduye ukundi metro hamwe umuntu agahita akira ariho rero yose yasanze guhamaze imyaka 30 mu biganiro tuzakora n'icyabiri korine tuzagikore mu karayi ifumbwe kuko ifitemo amakuru nawe rero nyuma ya jenoside inkotanyi zifashe igihugu FPR igafata ubutegetsi ari mu bahawe imirimo yego ya baye ambasaderi mu Burundi yego imyaka 2 ahavuga ko atigeze akora nayo na Evode Uwizeye Imana ariko ngira ngo na Evode ntago abyemera cy'ubushize yego nakubiye ngo so kubyemera navuga ko atari byo na Evode avuga ko atari byo yego okay ahava ajya mu Budage ntago bakoranyeyo nubwo bari barabanye muri MDR nubwo bagize muri side imwe Evode Nyango yagiye mu by'inkiko tuzamukaho nawe ubucamanza naho twavuze uburyo yahungiye muri Canada ahunze dosiye ya ruswa twavuze ko ari dosiye ya ruswa hari amakuru twaje kumenya ko dosiye yayikurikiranwe yaranagiye bivuga ngo bishobore kuba ari umuntu bari bafitanye ikibazo dosiye yakozwe atakiri hano no guhagarikwa kwirukanwa yirukanwe yaragiye twari twavuze ko yirukanwe yabicuze akaba ari ku mupaka nyuma abaze kuvana iminota agenda ariko amakuru mfite nuko twabashije kubona hano mu kiganiro nuko hari abari babiri inyuma abandi ibyo ni ibisanzwe muri kiriya gihe ega buriya abari kubona politike y'iki gihe bagira ngo ni match abikare ngira ngo tuzabona hari igihe byari bikaze ariko hari imanza zari zirimo zimwe na zimwe bashakaga ko ata mu buryo bwa mwuka bwira amatorero ariko ntabashe kumva neza uwo mwuka cyangwa se niyo ntahamanye nawo bisa naho yazibangamye tuvuga umwuka si rero cyangwa se ibyo nibyo tuzabigarukaho mu kiganiro kindi cyihariye ariko ntago yabanye nawe muri donc Evode ntigeze aba muri ambasade y'u Burundi twavuze ko umudamu wari uwa hani Nyamirambo yego ahubwo avuga ko yabaye hani Nyamirambo kuva 89 kugeza 94 yego hafi imyaka 5 bivuze ko yamushatse atari umunyabyimana ubwo ni nk'amakuru abataragenze cyangwa hari wasanga muri mu biryo guhara hari umuryango umudamu yajya agakunda gusura akiri muto muri komite ya Kiyovu yego yabayemo avuga ko ari umufana wa Kiyovu ukomeye ngo kuva akiri umwana akiri umwana yego avuga ati Kiyovu niyo kipe yanjye yego avuga ko yayibanyemo komite yayibanyemo n'abandi ari kuvanyemo Matayo na Kajuga mu kiganiro twari twashyizemo ku cyo gihe batoranwe ariko Matayo ikomite ye ntiyarimo matse Matayo yari umunyamabanga wa Muvoma yego yari yarasimbuye Muvoma ivuguruye yari yarasimbuye Habimana Bonaventure Matayo Ngirumpatsi na Kajuga Robert wari perezida w'Interahamwe abo ni babanye nawe mu rwego rw'igihugu icyo gihe ayo matora ntago barimo ariko avuga ko uwo barimo yari Mayira Denis wari vice perezida nawe Makuza akaba vice perezida wa kabiri namvuye kure Francois wabaye directeur wa sport mvuye kure wa wundi twavuze bitwa kaburimbo kaburimbo nubara hari nawe
rero naho turanamusuje tumwisegureho yavuye ati gutoranwa n'abantu nkabariya ntago ari ntago cyari kimwe kintu gikora yana cyovu yabifasha ubusembwa ni uvuze ko bayoboranye iki ndavuga ko atabaye muri JDR JDR bwo rubyiruko rwa MDR ahangano twabivuze tubikonfonda n'amajyogi bishobora kuba amajyogi bitaravugaga JDR bitaravugaga JDR yes ahubwo yabaye muri biro ya MDR biro politike ya MDR ku Gikongoro yari igizwe n'abantu bageze muri 13 yes hanyuma rero ati ehe ibintu byo kwimura gasozi agasozi katuye hose ko kimuriro yakavaje Gikongoro avuga ko nta ruhare yabigizeho ngo bagize uturere badukata bakurikije ubura nta inama yagishijwe n'ikintu ushatse kuvuga umubare w'abaturage ibikorwa remezo bihari avuga ko babivuga cyane nabandi bavuga ko yabigizemo uruhare ivuga cyane ati ni ibintu bivugwa ariko ntafite aho mpuriye nabyo nta nubwo ndibuka nawe atwumve tubivuga nta nubwo twavuze kuri kariya karere kariya gace k'iwabo kagiye kuri Huye honyine twavuze n'uturi duce turi muri za Kiyombe zijya kuri Nyagatare n'igice cya Bwisige ibyo byose twarabivuze abantu benshi iyo barebye ntabwo bita hari ibyo babona bagakomanda kuko nk'intara y'Iburasirazuba par exemple ahantu bashyize urugabaniro ahitwa Karondo ugiye kugera Nyagasambu aho gasaba igabanira na Rwamagana harabwire bakavuga ati ariko iyo bamesa kamwe bakageza Rugende so komantari ntizabura ntabwo ikibazo ari Karambi ya Ndagisagara Ndagisagara yakumiriwe kuri kaburimbo hari igice cyayo cya Mugogwe tavara ari gice cy'isoko rya Mugogwe yereka mu yambuwe cyazaga kigakira hano akarere bakase neza bakurikije limite naturelle ni bugesera yonyine burubundi banda ibandagure byari kuba ari muri Gisagara byibuze ikabikora ku uyu musozi wa Shyorongi bagomba kuburekera Rurindo ntahutabura kubikomantaho urabona urugano rwa Rurindo na Nyarugenge hariya hejuru haraza Kanyinya na twumve ntabwo twavuze kuri Karambi yonyine izira iriya mipaka uko yakozwe abantu bavuga byinshi natwe abanyamakuru tukagira ibyo tubona n'ubikunda Karambi bayisubiza Gikongoro n'ubikunda Karambi bayisubiza Gikongoro rwose bayihajya Magabe ariko uzi kugira ngo abantu biganye bakina na karere biganye primaire bakina na karere bataha baganira ubu ngubu umwe akaba ari uwanyamagabe undi ari uwaguye nka komini Rukondo icyari Rukondo yego bakizanye muri Nyanza igice nabayo muganiriye ntabwo cyanze kuyoboka cyanze kwibuka Nyanza ukoresha umwuka rwose umwuka w'ibyo ibyo mbwiye abatoye nabyo iryo jambo ryo cyanze kuyoboka hari igihe cyari cyaranze so ira mipaka ya 2006 rwose abantu benshi ntibayivuze akarere indiscutable ni Bugesera kuko ni umugezi ariko ahandi ujya kubona ukabona umuntu ariko umuntu ashobora kwimura ari gufata agahanda ashobora kwigesera umuntu ashobora no kwimura imbago njye buri aho Burasirazuba hari ahino Nyagasambu aho Burasirazuba bugabanirana n'umujyi wa Kigali umuntu ushobora gutya kira kintu kakimwe nta kimenyetso gihari ariko niba urugendeho hari umugezi hatari mapu kareshya yigo oya nyine nkamakuza rero nabagamo ati nari inyandi inyanga mugayo ntago nari kujya yes akavuga ati ababikoze bagenderaga ku mubare w'abaturage n'ibikorwa remezo bafite amavuriro amashuri ibintu nk'ibyo ibyo rero ari uko bimeze n'ahandi hose tuvuga niwa Kiyombe ntazaduhamagare ngo babashyize kuri Nyagatare nuko tuba tubibona rero ikindi Kareke avuze ko yambara impeta nyinshi nanjye akana kwa mugaro na rabure ziva he naza kubaza Kareke ubwo nyine sinzi mwamwitiranyije kubera ko tutamumenya cyane hari manza namwitiranyije Baba rero ndo rampre. Baba rero mfikira. Ndi avuga baba rero ntago mba ndi muri kiro kiganiro. Banaretse ukagikora wenyine. Kama hasi. Rero kidusaba imbabazi. Rero buri wese ambabarire rwose niba naribeshye. Kubijyanye na hari icyo twavuze cya mapping y'abarokotse avuga ku wundi position ye ko ari kuvuga ngo abari kwica
ntibarusha imbaraga genocide n'abari kuzimanganya ibimenyetso ntago barusha imbaraga leta bakanirwa rubakwa bacungirwa umutekano aho bari avuga ko yarafite na position ikakaye cyane kurusha ya leta meme ariko avuga ati singombwa ko babegeranya aho bari nibamenyekane bacungirwa umutekano wabo abica leta ntago ibuze imbaraga zo kubacungira umutekano. So far numva ari byo yadusabye gukosora ndonko mvuga ngo ibindi ni sawa ntago kuba ari umwe mu bakomeye mu bantu bari muri MDR yasigaye MDR yari maze gusenyuka ariko we atanashyigikiye kwisenyuka ariko akanga bikarangira arokotse gukokoka gusa akaba PM niwe mu ministre w'intebe wa mbere wakoze imyaka myinshi kuko mu myaka ibaze mu ministeri y'intebe tubaze kugira abataratu we yakoze mu 11 umva yarokotse hafi ngusho nka zingahe za politique singusho ya mbere yo kuvuga ngo ise yagize uruhare nibi byose byabaye mu Rwanda kuba inzangano hagati n'abatutsi yego arokoka icyo kintu no kurokoka ingusho ya mbere ya kabiri arokoka ingusho yo kudakurikirana modeli yo mu gice cyo kumara abatutsi cyo kushyigikira MRNDI kutajya muri pawo kutajya muri pawo iyo ni ingusho ya kabiri yego ya gatatu arokoka modeli igiye yari giye kurohama yego sibyo yari mu gice cy'abashyigikiye iki kwe modeli komeza yego hari gice cy'abashyigikiye kwisenyuka sibyo akaba n'igice cy'abashyigikiye kwikomeza ajya mu gice cy'abashyigikiye kwikomeza nabwo ahitamo neza ushize tuvuga kuri ya komite yari ishinzwe gukora raporo twibagiwemo na mitari harimo mitari na Mukamabasi bari mu bose yari yubakitse ariko ubundi urumva ayo ni amakosa ntabwo afata mitari yari muri pere MDR ari umukeba sibyo yari komisiyo y'abadepite ambasi yari muri indi shyaka MDR ari umukeba yari komisiyo y'abadepite ora niyo yaba abadepite ubundi zira komisiyo zari gukurirwa n'umusenyeri utakiri ayo umusenyeri ahubwo abasenyeri bo mu Rwanda se baje numva muri ko icyo gihe bari ko ari kubabona mu bemera kujya muri birere ngo nabande nabandi nka Mose ngo niyo yoboye ya mbere kuko mayo muri Zaire sibyo Desmond Tutu ni wakuriye komite ya reconciliation muri Afrika y'Epfo kandi Desmond Tutu icyo gihe metode ANC yakoreshaga irwanya apartheid ntabwo yarazishyigikiye we yarashyigikiye uburyo bwa no violence abandi byose byemewe sibyo rero nawe buriya ni la komisiyo ndo mu buryo bwa vari ibaragiye oya kiragiye simpamya ko twari kubona umusenyeri buriya ni kandi gakuriya muri RGB ibibazo bya ADEPR babyigwa n'umusilamu yego ariko nibyo abasilamu byigwa n'umukristo nabyo birahari nta n'inshingano mu nshingano uribagiye ariko yarayirokotse komisiyo yarakoze yarayirokoka uyabira nabyo ni ikindi kimenyetso abantu ntabwo bari babizi arokoka kayihayiho urumva abandi bose bari kumwe muri MDR igasenyuka bagiye bagira kayihayiho icyo ni icya kane kurokoka kayihayiho akagenda muri politike neza yewe buriya uko ubushize ikiganiro turi gukosora nayo navuze James imamya ko ijana ku ijana yari yavuze ngo ntisenyuke kora ko ari yase cyangwa ari yande nuko yari mu mwanya akesha ibyo shyaka yavuze ati nirisenyuka nda hano ndahicara kande icyo kintu kigomba kubaho buriya hari gabamagari magari uravuze magari yagiye muri pe ageze bicamo n'ibice baranga bikeshejwe jenoside baramukatira ubarakati yego ako ikibazo yateje muri peri yimukiyeyo cyane gikomeye avuye muri MDR isenyutse yego aje muri PR ahise abona depite kandi wa PR akoroma ba PR abandi oya haba harimo za mwuka wewe mugani wawe nta shyaka yagiyemo ndavuga makuza yego nyine icyo gihe ariko yagumye mu mwanya yahawe kubera ishyaka yagumye mu mwanya hawe aho rero niwe tuvuga tubura nyine ngo yarukutse ntuza yarukutse ibintu byinshi yavara reka rero iyo murinze muri politike yinde n'abakunzi bacu yego rwose yego turamushimira
Namushimira ni umusanzu ukomeye cyane. Ni umuhanga. Ni umuhanga buriya iyo unyuze mu ibyo bintu ntago umugabo umurebera kuba taragerageshwe. Ahubwo namurebera mu bigeragezo yanyuze mu kabitsi. Yuko yego yabara. Aho yanyuze muri byisha ahubwo. Muri byisha. Reka rero tumushimire twongere tunamusuhuze honorable tumwifurize n'ibihe byiza n'umuryango we. Kandi tumushimire kuba yaraduhaye umusanzwe mu kiganiro cyacu tukagikosora nibutsa ko nta mutima mubi nta uhejwe rwose n'undi wese yatubwira amateka ya politike n'abayagize mu rugo kandi intego ni ukugira ngo abinjira muri politike bushyashya batazi uko byatangiye abari gutegurwa abana bakivuka bakiri kwiga bamenye ngo byagenze bite icyo ni cyo tuba tugamije nta kindi ntabwo kwibeshya bibaho ariko ntabwo tuba tugamije kubeshya cyangwa gutaka mbashimire rero ibihe byiza mwese aho muri Gary Joseph akuzwe umuremyi nanjye Karegeya Jean Baptiste Omar yes Omar ibihe byiza aho muri hose bavuye hakomeye bakoze ibikomeye bavuze ibikomeye amateka arivugira barakomeye biragaragara kurikira ikiganiro ibyakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo uyu ni umuryango TV.